None se atari wabo ntibasore kubera bakubonye hariya ngo ntango bagushaka hari. None se yasohora genye. Wenyine kandi avuga ko nemeye kwakira na tuza ni umugome. None se ubu ngo atinze gusigara na ruhinja rungana ko azajya rwose. Mama Diane. Kare yose mbere aho naguhamagariye ubundi uri hehe? Wari wagiye Muracyari muri byanyu ndi byanyu ntago muri subira ngo muvugishe ukuri n'abantu bavugisha ukuri bakora bakorera kugiye bagira gahunda kuva kare wose wahoze umbwira ngo ndaje ndaje uraje uraje n'iryo jambuzi nta sawa nyine
ariko dia wambabare ukampa muhoro koko wambabare rwose imbere nakwiyamiye wambabare ukandeka ubundi urumva ushaka iki koko ariko dia uguratinye ko kambira gutyo wafashe muri amafaranga beti yaduhaye ukwiranja nawe ubwawe ntabwo uri umuntu mukuru ngo ce gifarira guye none se nibigo nyine nibona nahanire kugwa ariko noneho iyeranje nk'umuntu mukuru z'ubwenge nawe reka kuba kuntesha umutwe Diane mbabarira nange ubwange sintuje sinekanye rwose none se wajyambiye ze gute kutaruhinja beka Diane ubwo nk'umuntu ungana gutyo iyeranje ujye gushaka n'icumbi cyangwa urebe n'ahandi urara none se wajya nkora iki ngo ndakwanze Diane ntabwo ari kukonga ndagukunda ariko tuvugane ubu nanjye nta mahitamo mfite pe ntabwo ari wowe wasubwira ngo icyo usagiye kubaho nkawe ubu usiragira ngo abeho nkawe kandi ari uruhinja nabi nawe narakureze Diane rwose mbabarira pe ndakwingize mbabarira papa cyo se yampaye amahirwe ya nyuma ambwira ko nabwo ari ukubera umwana we ambwira ko atagushaka muri uru rugo mbabarira rero iyeranje nawe nk'umuntu z'ubwenge mbabarira umpa amahoro Diane ni ukuri ndeka none se twa dufaranga two naguhaye ngo wongeranye n'utwo beti yari aduhaye wabuze ukuntu wadukoresha cyangwa no kugira ngo ukomeze unteshe umutwe Diane ko umubyeyi ntabwo ari uguhora umuntu ahangayitse wambare nanjye katuza mu mutwe koko ariko mana genda ushakishe nyine ariko jyewe undeke pe kuko tuvugana ubu ngubu ndi hano nanjye ntahari ikindi cya kabiri ubu se urashaka kumbwira ko papa cyo se ndi umubwire we uzi ko ejo aribwo nebe uzasubire kugira iki gufata ikizamini ngo mbane na dogiteri kindi yari bari basabye amafaranga se sinaguhaye urambwira se ko ndi mu mubwire icyo cyongereza arongeramo andi yari yayampaye se ako Diane wajya ureka kuba umwana koko abagabo b'ubu kubazi ubundi baca umugani ngo utigize urapfa none wakabimenye hanyuma ni kucyo unesha umutwe nk'aho muri iyi nzu nahubatse oya ibyo wakambwira byose ntabwo mbyumva aho ugeze ntabwo uri umwana ugwa mu ziko aho wakora ukabaho ako ariko kose akazi wagakora ukabaho Diane ahubwo reka ngo ukupe rwose kuko mana ukundi kusiteye kuko begisi uranzungurukije ariko si ubu Diane yampaye amahoro koko ubu Diane arambaze kamukupe uramukisha kurangira amakuru ntampa amahoro rwose ubu Diane se gatuma kuri jyewe kuko Diane barashaka kunsenyera koko nta kidashaka nabibonye yewe nta n'ikidashaka nicyo rwose umuntu ahakanira se mu bintu yumve telefone irasa na nkayo kuko ari neza amagambo twavuga neza ni koko ni koko Diane ni meza yesu nashimye ahimbazwe n'ukuri niba ba we none se kuko urananiwe pe ndananiwe none se amakuru urahoneza mwana wa ma yo amakuru ni meza ikibazo ndaje
Njya numva ameze nk'aho amakuru yaba yarayamenye. Ntago yabura kuyamenya. Ngaho mfasha mpaguruke. Tugere mu rugo. Mbega ahantu mana we ni inzira y'umusaraba cyako. Ihangane. None se ubundi wabigenza ute? Nta kundi wabigenza ngaho fata iki kinini. Nanjye kwazi iki. Yewe. Naho reka tugere mu rugo. Tugere mu rugo ndabona izuba rimereye nawe. Reka nkutwaze ariko rero uranashoboye uzi ko numvaga ariko ahantu utahamenya. Aha, telefone nicyo zibereyeho wa muntu umuzungu yaragakemuye. Wampamagaye kangahe buriya? Ntago napfa kuyobora rega buriya umuntu abasobanutse. Umva naha rero mu rugo ni karibu. Urabibona nawe. Kora ni heza da. Karibu. Halo? Amakuru yawe? Uraho neza? Turaho. Ko numva mumeze nk'abarwaye? Yesu we kanku wararembye? Wararembye cyane. Oya wiremba gahunda nzirimo. Umva, umukobwa naramushyikiriye. Urabizi ko gahunda wampaye zose narazikurikije. Uwageze kwa Diane. Neza cyane, ubu n'umwana ndamufite. Umwana ndamufite naramuzanye naramwiyegereje kurya kose wambwiraga ngo nzagende mbafasha mbiyegereza gahoro gahoro neza narabikoze nk'uko wabimbwiye. Kongo iki? Diana arihe? Diana akomotse kwa pasiteri bari mu rugo rwanjye ahari yica yitwa umukozi. Azagira gute? Ariko ubona ni ikigoryi. Ubu se kuba namwiyegereza nkamuvanaho yarari nkamurera nkamurarana nkamwirirwana kugeza na n'uyu munsi urambwira ngo Diane yamonye bate? Yego. Ubu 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 ubu
tuza nagira ngo nkubwire yuko jewe mbafite bombi icyo nshaka ni uyu mwana urumva Diane nta bintu byinshi byo kumbwira ngo azamunye bazamunye basindi umwana icyo ni cyambe kindi cyakabiri narangije kumubona uko ameze kose ibyamubagaho byose afite ni wamirukanye ahubwo se nkubaze konzi neza yuko ibintu by'imito bizi buriya nta kuntu washakira ibintu by'imiti Diane tukamwikiza tukamuvanaho Erega nibyo yo ni fotokopi mana niwe musa ndamukunda rero reka nkubwire nanjye numva Diane yamva mu maso cyane ko uri no mu marembera rwose uyu mwana uramukeneye pe njyewe reka nkubwire ibyo kumubona byo kuba mufite nawe uramufite kandi nyizera inzira naciyemo ni nyinshi kugira ngo bigeraho sibyo none ubundi Ben hari ubwo yigeze azana Diane aho ngaho mu rugo rugo reka da babanaga iyo za Kigali mu mahanga ho Kigali biroroshye cyane rero kumusiba mu muryango wacu ntabwo azwi urumva babanye bubobo urumva ubwo rero nashaka azasare ku musozi gusa gusa numvaga ahubwo kubera ko atahazi numvaga uwo mwana uyu mwana nazamucikana nkamukuzanira kubera ko ndamutse mubonye aha ako kantu kubera ko ahantu ndi nanjye ndakodesha ntabwo ndamutse mpavuye nkagenda urumva ntago yazamenye irengero ryacu n'ubundi niko yitwa kankuyo yo n'ubundi yitwa Ben baritiranwa yitwa Ben yego nzamwita Mugisha Ben rero ubwo gerageza urebe ukuntu uwo mwana wamucikana azagereho hanyuma Diane nashaka saratarongere akindi mukure mu rugo rwawe ndaje azakohereza sinzabura umuntu tukugezaho hanyuma rero tumutorongeze neza nashaka penati kumukeneye ubwo nagikeneye